Zahabu yacu ntabwo ijya i Burayi. Nureba muri statistics, uzasanga zahabu yacu iri processed nyinshi ijya muri kiriya gihugu cy'Abarabu. Ingamba ni ugushaka amasoko atandukanye, ku buryo Abanyaburayi bafashe gahunda yo kutwima isoko twaba dufite ahandi tubijyana. Ariko biranashoboka ko twabikoresha twebwe, ahubwo tukaba tubacuruzaho ibiva muri ayo mabuye y'agaciro. N'ubundi ni nabyo dushaka kugeraho. Turashaka ngo ibintu byose bikomoka mu butaka tubibyaze umusaruro. Naguha nk'urugero, dufite amabuye menshi akorwamo ibyuma, ndetse hari n'akorwamo ibirahure. Uyu munsi twe twikorera ibyuma, tukikorera ibirahure. Ibyo byo kuvuga ngo badufatiye icyemezo nta nicyo byaba bivuze, ahubwo twaba tuyakeneye kugira ngo inganda zacu zikora ibyuma n'izikora ibirahure zikomeze gutera imbere. Icyo rero ndumva ni ukudufungura amaso, ahubwo bakatwigisha n'ubundi bwenge.